uyu munsi nje kuba ukuri kuri print ya Zeben iyo foto ya Bien-Aimé ndetse na Bruce Melody indirimbo yitwa iyo foto ya Bruce Melody yakozwe ite ndanga kugira ngo mbasobanure byose muze kubimenya mumenye ngo niki gihatse ibi byose ese Melody yakomye de Ben de Ben yakomye Melody byagenze gute reka mbasobanure icyo isha kumenya ngo indirimbo nziza gute urumva ugendera kuki icyambere kugira ngo indirimbo ibe nziza tujye gukora kugira ikintu mwumvise definition y'umuziki dusobanure print ndetse niyo foto ya Bruce Melody mbere ko tuva kuri ingingo nshaka kugira mpamagara abadije bajye batandukanye ndahera kuri DJ Pundit Pundit oui yesa shimwe ahimbaza unyihangane sinaguteguje ariko nk'umunyamakuru ugomba guhora witeguye ngo amagaye ndi mu kiganiro DJ Pundit 250 hari indirimbo muri iminsi zasohoke icyari mu itariki 27 ukwezi kwa cyenda ni indirimbo print ya DB ndetse n'indirimbo ya Bruce Melody print ndetse na iyo foto buri indirimbo ni iki irusha ikindi irusha indi nyine ni ukuvuga ngo wenda duhereye kuri print ya DB navuga wenda nk'ibintu nka bitatu ariko mwumve neza mwuhise ikintu ukuntu print yasobanuye iyo foto ni indirimbo nziza kandi narenze kurusha Prenti. Kama magari DJ Drizzy. DJ Drizzy, wiriwe neza. Hari indirimbo zasohotse zisohokera tariki imwe ku munsi umwe tariki 27 ukwezi kwa cyenda muri uyu mwaka turimo ni indirimbo Prenti ya The Ben ndetse n'indirimbo iyo foto ya Bruce Melody dufatanyije na Bien-Aimé uri umwe mu DJ bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kubaka izina navuga ko uri wese uri mu Rwanda izina DJ Drizzy atari ubwa mbere bari yumvise mu matwi ye zira ndirimbo nuwe mwihariko wabonye kuri buri ndirimbo imwe y'abaprint ya The Ben ndetse n'indirimbo iyo foto ya Bruce Melody bwiza n'umukobwa navuga kuri uyu munsi ariwe wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda nta wabubeshye bwiza yakoze performance nziza cyane haba kubyina haba kuririmba bwiza ya performance neza witwa Krisizare kuri stage Joachim the Major arabibona ko baffle zigiye kugwa aragenda afata baffle ayisubizayo yari giye kugwa ku muntu witwa Krisizi Muranzi Yesu no amitse boy P Onika Suez maze gashima kabasuza bana ho mugisha kandi ikomeze ibarinde ni gatatu kuri gatatu vi Rwanda nshimira wowe koze sabone ngo rahawe ronke mu byo ukora byose aujourd'hui tout de suite à son moment at this moment je suis avec moi moi-même ndanga ndi ngenyine nje kubahereza ukuri murabizi yo niteretse nica hanga nje kubatekera kawunga imeze neza cyane muravuga muti uyu mutsima bya byakundi uyu mutsima turaho uryumeze neza uryoshye first of all auri hose mu Rwanda ikinyobwa cya mbere ni service gin yengerwa mu karere ka Musanze mu isantire ya Byangabo ushaka kwirangura ni 0782 7233 77 ikintu ugomba kumenya yengwa n'uruganda rwa Nopa Limited kuri kamera ni Bosco cyangwa se Kizi photographer uyu munsi nje kuba ukuri kuri print ya Zeben iyo foto ya Bien-Aimé ndetse na Bruce Melody Naba ukuri kuri Ranap wakoze on guard akakora indirimbo si nkaba ukuri kuri Watch Muzika Festival M10 then hanyuma nkitahira reka ntangire gatoya ni indirimbo zose zasohokeye rimwe ari print ya The Ben ndetse niyo foto ya Bruce Melody ndetse na lineup indirimbo iyo foto ndetse na print zasohotse tariki 27 ukwezi kwa cyenda 2024 zarushanwagaho amasa iminota 27 ndabyibuka ubu ngubu iyo foto ifite views 75,000 urumva
hanyuma plenty ifite views 211 urumva nyanganire icyo yakinuza cyakizura kingurube cyo cyabaye danje hanyuma indirimbo yitwa plenty yakozwe ite indirimbo yitwa iyo foto ya Bruce Melody yakozwe ite ndanga kugira ngo basobanure byose muze kubimenya mumenye ngo niki gihatse ibi byose ese Melody yakomye the Ben yakomye Melody byagenze gute reka duhere kuri iyo foto ya Bruce Melody ndavuga ku ruhande rwanjye it's my own opinion then ndashaka kandi bose ntumira baze kugira ibyo bavugaho nabonye ndamamagara badusobanurira nabo ko babyumva ngita kizi abanyita yabati yanagurisha wapfura ebe urukunda mbakunda njya kwizuba gutya bani nta kundi ariko mbaho kuri koze mhm nukuvuga ngo indirimbo print ya The Ben yakozwe na Prince Keys indirimbo nkunda nziza avuga ngo weya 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 pa tanta pa pampararam pampa like indirimbo ifite beat nziza mwumve neza kurusha indirimbo ifite ya Bruce Melody na byeneme reka mbasobanure icyo isha kumenya ngo indirimbo nziza gute urumva ugendera kuki icyambere kugira ngo indirimbo ibe nziza ugendera uburyo icurangitse piano na gitari n'icyo cyambere bagendera kuki mbavuga ngo indirimbo ni iki urumva nime kurebera kucyo bita imicurangire iki kintu bakurikizaho bareba beat bamara kureba beat bagakurikiza ikitwa iki ubwo mvuze imicurangire ubwo ni piano ndetse na guitar beat dukuntu ikubita bagatwara melodically undi melody ishobora kuza mbere y'iki ya y'imicurangire ari byo mvuga piano ndetse na gitari urumva nzuko nduvuga ngo bareba melody imicurangire beat ndetse na background sound hatu mujya mwumva inyuma tuvuga utwo ngutwo tuvuga inyuma natwo dukuntwa kugira ngo bamenye ngo ese indirimbo nziza cyangwa indirimbo iraryoshye ese iyi ndirimbo abantu mu byo yayumva ikamuryora ntirangire cyangwa se nicyo bita ending song indirimbo irangira reka banze mabwire definition y'umuziki qu'est-ce que la musique est une art qui permet à l'homme d'exprimer par intermédiaire de son production de cette art ouvre musicale. On va dire. Bien nous revoyons dans la musique, bagendera dans la couri. Ni bien ni n'embasoum, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bifatika. Hacyo bita agreable. Agreable annuler. Uvuga ngo ni ikintu kiryohera cyiza gifite ubunyunyusi cyiza kikumvikana mu matwi neza. Cyo bita agreable na kantu karyoshye. Kanurira. So ibyo tujye gukora kujya kintu mwumvise definition y'umuziki dusobanure print ndetse niyo foto ya Bruce Melody kuri beat print ya The Ben irenze iyo foto ya Bruce Melody ndetse na byeneme muri South Soul cyangwa se muri South Soul iyo tugiye ku micurangire ya print ndetse na iyo foto ya Bruce Melody ndetse na byeneme dusanga iyo foto ifite piano nziza gitari nziza kurusha print urugero tan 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 tan
iyo foto ya Bruce Melody ni umuhanga kurusha wacuranze Plenty ya The Ben. Iyo tumaze kumva imicurangire y'izo ndirimbo tujya ku cyo bita Melody. Iyo tugeze kuri Melody y'imicurangire cyangwa imicurangirwa y'indirimbo cyangwa melodically iyo ndirimbo iteye ite tujya kuri Plenty. Iyo mvise Plenty till now abantu bamaze gufata colors cyangwa se verses za Plenty ni bakeye. Of course ndumunyamakuru cyangwa se ndumustorutera uzuka avuga ukuntu ibintu bimeze. Ubu ngubu sindafata chorus ya Plenty. Ntayo nzi. Ariko iyo ugeze ku bantu ugenda ahantu hose ejo umunyamakuru mugenzi wanjye akaba ari umushyirarugamba Bianca turi Nyamata yaravuze ngo indirimbo nshya ya Bruce Melody twagucyo ati iyo foto. Tekereza ko abantu b'Inyamata batazi umuziki n'icyo batazi showbiz bose bavuga ngo batwari iyo foto batwari iyo foto bavuga ngo melodically imiririmbire se indirimbo iririmbitse ni iyihe. Indirimbo iyo foto iririmbitse neza kurusha Plenty ya The Ben. Iyo tugeze rero ku cyitwa iki background sound indirimbo iyo foto nayo nabwo ifite background sound nziza kurusha Plenty. Plenty rero iraziriki Plenty kintu zira The Ben yaririmbye indirimbo muri 2015-16 agezweho. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye mu buryo iyi ndirimbo ikozwe mu buryo bwa melodi nizangira zaba zigezwe igihe hari agezweho uriya muhanzi urembye ngo discover mu ngopa discover mu ngopa ari kumwe na Don Jazzy kamubashakire uretse discover mungo park wait yitwa ngo iki Coro de Bello uvuga ngo The Ben we arimo araririmba indirimbo zo mu gihe cya Coro de Bello ndetse na Antown. Mu gihe ubu ngubu tugeze mu gihe icyo bita new rising pop afrobeat ndetse n'amapiano ibyo bintu bigezweho. Iriya beat niba yumvuka yumva neza nta itandukanye na beat z'indirimbo Coro de Bello yahembaga muri kiriya gihe. Mbere yuko tuva kuri ingingo nshaka kugira mpamagara aba DJ bajya batandukanye ndahera kuri DJ Pundit mpamagara DJ Drizzy n'abandi ba DJ ko ba DJ nibadufasha kumenya ngo indirimbo iryoshye ni iyihe. Pundit njye nguha ikiganiro nkaguhamo ubusesenguzi bwanjye ndetse n'ubw'abandi kuko nk'ubu Pundit ashobora kunsubiza ibitandukanye n'ibyanjye. Pundit yesu ashimwe ahimbaza unyihangane sinaguteguje ariko nk'umunyamakuru ugomba guhora witeguye ngo amagaye ndi mu kiganiro ariko ntabwo guhamagaye nk'umunyamakuru ngo amagaye nka DJ Pundit 250 DJ Pundit 250 hari indirimbo muri iminsi zasohokeye icyarimwe tariki 27 ukwezi kwa cyenda ni indirimbo Plenty ya The Ben ndetse n'indirimbo ya Bruce Melody. Plenty ya The Ben ifite ni audio ariko iri mu buryo bwa visualizing ndetse iyo foto ya Melody na Bien-Aimé kwa muri video iri official cha kukubaza ni debate turimo n'abantu benshi n'izo bari barimo je nabonye ni amatanu benshi babivugaho Plenty ndetse na iyo foto buri ndirimbo ni iki irusha ikindi irusha indi nyine. Ni ukuvuga ngo wenda duhereye kuri Plenty ya The Ben navuga wenda nk'ibintu nka bitatu. Cya mbere navuga ko ari indirimbo yandikitse mu buryo bwiza bugezweho cyo ni kimwe yego. Icya kabiri ikaba ifite biti cyangwa se injyana zayo zijya guhura n'izindi ndirimbo tuzi zirimo African Beauty ya Diamond na Mario harimo Bailando harimo indirimbo nyinshi bagiye bireferaho imitangire yazo yigiye kumukuntu itangira wumva ko harimo akantu kajyaeberanya cyane biti amabiti yayo kuyitangira ako ngako urumva ntabwo na kumuntu yakwirengagiza umuntu ubaye akurikira umuziki guhera kuwa mbere kugera ku cyumweru yego
Bayrambe ya Shanipor na inisikilizi ya si Desena Bueno Santi zona numbu kunitangira harakano jagura wanumba Afrika njiti kunitangira jamu nitati na mzomari yo harakano jagura wanumba ndi ni mbo itukua kanti ya Davido na Faze harakano jagura ugonizime ushate nuwa zibura nishane mbo mwri hivikisa yo ya nchiteneza kuko ninyo bosko ya niguze wabuli ya niwa ya nchitena wabishinari ya niyo bosko la hivite na bebe ni ya nikauti na duchi ya chane niyo bosko ya nchitena mea mchuna kuja na bebe na shiro ni chumi kuja yego kurugwa na prince kiniza chiri mwri kanti ya kwa bichera nindili mbozili mozo ya kuza travam mbo icho jirino na avuga nuko urashimye ko yasohoye video lyrics nyereze ko yasohora official video ku buryo tubona ko yaramaze ayoka indirimbo mu kwa 12 yatuye umugore witwa Neforever urumva mwaka ugiye kurangira nari nzi ko nibura ari busohore indirimbo yuzuye asohora igice yego kuri iya nicyo nicyo navuga ariko ikaba ari indirimbo nanone iby'imitsi ya club wayibyina mu bukwe wayibyina ahantu ari hose wayibyina ikoze mu buryo nari indirimbo y'ahantu hose tugeze kuri iyo foto ya umunyakazi nayo ni indirimbo abantu ntabwo babimenya ariko yakozwe na Prince Kids bari muri Kenya cyaje bajyanaga muri Kenya ku kwamamaza Well She's Around ndabyibuka noneho barayimugurira avamo Burundi avuyemo yanditseho utuntu na melodi yanditseho utuntu nono kuko bayikoranye na bineme nawe yandika utuntu kubera ko rero Prince Kids yari yaguze indirimbo yayiguye akava muri projet ntabwo uzasanga bamuha credit ntanu nangu bamuha credit ahubwo bayi credit yitwa banga wo muri Nigeria niyo itangiye tubyumvamo ko ari wewe wakoze mutuntu ari Word Beats yego yego video yayikorwa na Faizo Anamugo yari yaje kuri supporting Nyamata. Yego, hanyuma indirimbo bashutingiye mu kabari banayishutingira muri 4.4 by Sheraton mu cyumba kirimo hari aje muri hotel yari aho mu gihe hari je ne mbona aryamye ni muri 4.4 by Sheraton. Indirimbo urebye video yayikoze mu buryo ifite karazi ihura n'ibyo bakitinga mami aba yakitinga ameze nk'aho bari gumucito ari gucitinga ambo byene makatikinga garagaza ko yarabanye n'umukobwa muri hotel bugacya amafoto agasanga yasakaye indi minsi topic ya ibintu biriho muri no minsi by'ama video n'amafoto yuko nase n'abantu ari gukangiza ku mbuga nkoranyambaga niyo teme yayo ntago abantu bamenye ariko icyo igarukaho n'ubucuruzi cyo yewe fanta afata amaskenda gahita yakuramo indirimbo ino ndirimbo igenda muri uriya mujyo wa skendera afite de video cyangwa foto z'amafoto n'ama video yagiye hanze uko zasane cyangwa azajya hanze niyo mpamvu na Bruce afata ku ishanga uriya mukobwa ni kamwe mu bintu byatrendiye nze niyo mpamvu ihuza ibintu byose byatrendiye nyine iyi ndirimbo na muri Night Club mba kugirite kandi kaba ari indirimbo buri wese yava yibinga iyi ndirimbo bose bahuye ko batage isoko mpuzamahanga kuko ziri mu Kiswahili iya melodi mu Giswahili no mu Cyongereza ya debe ni mu Cyongereza n'Ikinyarwanda gike irumva batagitinga n'undi amasoko ataraye imbere mu gihugu n'ibyo navuga Akantu twahoraga twibazaho ejo turi Nyamata n'abanyamakuru kuba indirimbo ya Bruce Melody iri kwihutwa muri views cyane ikagera views nyinshi byaba biri guterwa nuko kara kantu k'ishanga yakureye igande Ben ariko kantu kaje mu gaba gatuma ikomeza kuvugwa oya na kariya ni muri bimwe ariko ikipe ya 155 AM bazi kwamaza cyane kandi kubona batagipinze umushi Ben afore indirimbo ni ihangana ibikorwa ikindi kuba ari video buri wese arifuza kujya kwireba urabona no kongeraho ko bieneme ni umunyakenya abanyakenya ni bamwe mu bantu bakoresha internet cyane dufite muri aka karere ka East Africa kubera ko indirimbo muri Kenya yamaze gukundwa kabiri kurebwa cyane hariya East Africa yose uba wayifashe bivuga ngo n'abantu byoroshye cyane gupushinga igihangano kirimo umuntu wabo Nujya kureba imibare y'abantu bakoresha internet muri Kenya aka kanya ni miliyoni 22 n'abantu 700 miliyoni 22 ntago haburamo abantu bari birangira mu kuko bieneme yahoze muri Sauti Sol
kandi muri Sauti Sol ni imwe muri bande byose yose zikomeye zinzwe bivuze ngo hari iwabo kuba bari igihangano n'imono ucabana n'abantu bari bakoresha internet miliyoni 22 harimo miliyoni 16 bakoresha social media twebwe abanyarwanda bari muri miliyoni nk'imwe bari imbere mu gihugu bakoresha internet n'aba diaspora n'abandi bose n'umuntu mu Burundi bareba Tanzania baramureba Uganda baramureba za Nigeria n'ahandi za diaspora bivuze ngo ntabwo ngo ni ishanga karani ni kamwe mu byatuma bigenda ariko indirimbo ifite impamvu zirenga icumi zo kuba nyine yazamuka Pundi ikibazo cya nyuma nka DJ Punditi uramutse uri ku DJ mu kabari runaka cyangwa se muri hoteli runaka ukabona abantu barishimye cyane bakagusaba hagati ya print ndetse n'iyo foto niyo wakina oya Midnight Club ntabwo bajya bakorera iyo sisiteme abantu bajya mu tubari barabizi Midnight Club mu DJ kiri indirimbo we abona zitanga vibe zicyo ntabwo nakubeshye ngo nakinyiye kuko Midnight Club ukina indirimbo wowe wateguye kuri playlist cyangwa nazo bishimisha abantu ntabwo aba gusaba Pundi kagushimira kwe cyane ku mwanya waduhaye ako nkwihanganisha by Diamond sinzi impamvu tunoza ziri kuvaho byaranyobengeje ubundi ndi kubyibazaho nkwihanganisha mwana wanjye asansa natangiye ishashi nawe ndaje nizamure bibaho narabisobanura ibyo nakoze bisobanura kuri iyo nzu kuri cyane yanjye twa Pundi kubishobora ishashi gushaka no gushobora bro hard working pace ati zashoboka kabisa sana ya uwo ni DJ Pundi cyangwa se mbara ubuke Pundi ti asane byinshi mbere ko mpamagara DJ Drizzy harakana vuzeho ndakibuka hari abantu benshi bitiranyije ko indirimbo yazamuye n'ishanga oya ntabwo ari ishanga ryayizamuye kuko abantu bazi ishanga ni abantu bafana The Ben ni abantu bafana Melody nduvuga ngo nyine nta muntu mushya ushobora kuza n'ishanga nduvuga ngo abantu bari za Kenya bafana byeneme abantu bari Tanzania batuvukiye i Rwanda ntabwo bazi ishanga ngo ni igiki vuze ngo ni ibintu byaje ubushya bitazwi ngo kuryo bitaba international nubwo ngo ni ibintu biri lokale kandi abaroko twe benshi abakoresha sho ntuza internet ni bakenya mbibona ku bantu aho mu itangazamakuru ugasanga nk'umuntu adownloading ikiganiro cyangwa se cyoya ubundi wakwiye kucyumvira online ukacyumva nyine bigenda pana ku bidownloading so cyo ni ikibazo gikomeye gituma rero ishanga nabwo atari yo ndirimbo atari yo kintu cyazamu n'indirimbo ariko mwumve neza nk'uwise ikintu ukuntu Pundi yasobanuye iyo foto indirimbo nziza kandi narenze kurusha Pundi kamamagara DJ Drizzy DJ Drizzy Drizzy DJ Drizzy kuva Kigali Universe mu muzare w'imo DJ wafata ku mavuta bakorera kuri Flash FM Flash TV koreye mu kabare kitwa Klausi Drizzy katamfata bigenze bite Drizzy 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 DJ Drizzy wirwe neza unyihanganire ndagutunga ariko kora kuri umuntu wanje ngomba kugutungura nguhamagaye ndi mu kiganiro drive ndi mu kiganiro nguhamagaye nk'umu DJ nako nguhamagaye nk'umuntu uba muri show busy cyane hari indirimbo zasohotse zisohokera atari kimwe ku munsi umwe tariki 22 ukwezi kwa 9 muri mwaka turimo ni indirimbo print ya The Ben indirimbo iyo foto ya Bruce Melody dufatanyije na Byeneme urumwe mu ma DJ bakubiye mu gihugu cy'u Rwanda bamaze kubaka izina navuga ko uri wese uri mu Rwanda izina DJ Drizzy atari ubwa mbere bari yumvise mu matwi ye zira ndirimbo nuwe mwihariko wabonye kuri buri ndirimbo imwe y'aba print ya The Ben ndetse n'indirimbo iyo foto ya Bruce Melody sana uvuga cyo kumwihariko ko buri wese aba ari umuhanga ku rwego rwe cyangwa se bitewe n'umwumva ntabwo nafata amatwi yawe ngo yumvishe ikintu utari udakunze cyangwa se udashaka buri wese aba ari umuhanga ku giti so icyo navuga cyo Bruce Melody ibintu bijye bisa nkaho ari ibintu ushaka gukora ibiri international ashaka nyine gufata umuziki we akawugira munini cyane
akamugeza kuri yego urebye wenda nko katwe ducuranga nkifashe indirimbo ukayishyira muri mashini ama application dukoresha bitubona indirimbo ifite agatuza nyine ikomeye zitandukanye n'indirimbo zindi nyine tujya dusanzwe tubona hano mu Rwanda ikindi indirimbo plenty indirimbo plenty donc muri club nyine izakora akazi kari dukora beat yayo yego bitewe n'abantu bari kugenda nyine ukuntu igenda yinjira mu bantu buryo n'icuranze indirimbo abantu baramaze kuyimenya nyine yaramaze kwinjira mu matwi wowe birakorohera ikintu indirimbo print izafatwa mu mutwe mbere kuko izafatwa mu mutwe mbere cyane nyine zinjira mu mutwe cyane abantu cyane ariko Bruce Melody respect kabisa ibintu abakora nyine twe tuba tubibona ibintu by'abashaka kubishyira ku rundi rwego Drizzy n'urugero uramutse urimo uracuranga kuri wenda Kigali Universe kuri playlist yaba harimo plenty hakabamo na niyo foto ndabizi mujya gucuranga hari indirimbo mwateguye hakaba n'izindi abafana babatunguza kuvuga ati nshaka indirimbo ukabona abantu bashyushye bya hatari hasigaye opusiyo yo gukina plenty cyangwa se iyo foto wakina iyihe wakina iyo foto urakoze cyane Imana iguhe umugisha uwo ni DJ Drizzy akaba n'umudije ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda nane mpamagaye kugira ngo nawe yagire ibyo dutangariza ku ndirimbo iyo foto ya Bruce Melody ndetse na plenty ya The Ben dore agashya kabaye rero kuri plenty kuri ni audio market boom play hasohotse audio bwa mbere ya plenty harimo niyo bosco iririmba yose The Ben aza kubimenya nyuma plenty baza kuyisiba iyo niyo bosco yararirimbye hagumaho nyine ya The Ben bigaragaza ko ndunze mu rya punditi ari indirimbo yaririmbwe na niyo bosco ikanandikwa na niyo bosco ikaza ku Rwanda The Ben ibyo byo muziki birasanzwe ko umuntu yandika indirimbo akayigurisha undi muntu reka tuve kuri The Ben na Bruce Melody twigire kuri lineup amakuru mfite kugeza kuri uyu munsi ni lineup umuhanzi ukunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda muri iyi minsi nyuma yo gusohora indirimbo yitwa Anugad kubera imana ndasirimutse imitego y'abakate nayo ndayisimbutse iyo murayizi indirimbo ya lineup yaje mu muziki bavuga ko rero kugiye kumufasha ariko like uruhare runini rw'iterambere rye rwagizwemo n'uwitwa General Benda uhoze wiyita Papa Cyangwe nyuma y'ibyo ngibyo yahembye indirimbo yitwa See the Outfit See the Look indirimbo navuga ko iri guca ibintu muri club nyinshi zitandukanye ndetse n'utubari dutandukanye so nyuma y'icyo gihe rero nasashe indirimbo ku munsi w'ejo hashize nyisashe nsanga ntayo ndi kubona navuga se indirimbo kubera kidahari nsashe ngo Anugad ndayibura njyewe ngira ngo nuko wenda cyane yabaye umuvinze simbizi ariko amakuru nakire ndi hano kuri Great Hotel ngo nuko uwitwa lineup muri iyi minsi ngo arafunzwe lineup sinzi ngo afungiwe iki ntabyo nzi ni amakuru arimo gusacinga ku munsi w'ejo ku wa mbere kaza kohereza impamvu ifatika igaragaza ngo ni ukubera iki lineup afunzwe yakoze iki akurikiranyweho iki ese arazira iki imana imworohereze baravuga ngo nta shenda acika reka twigire kuri MTN iwacu na muzika festival duhere ku muhanzi wa mbere wapafumye inzira uti Joel ari kumwe n'ibihame yahereye ku ndirimbo igikobwa navuga ko ku munsi w'ejo ndetse n'iminsi igiye itandukanye uko yabimusanze Ruti Joel agaragara nk'umuntu upafominga neza ni uko wenda indirimbo ze neza abantu bari classic iyo mvuze classic ni iki ni abantu b'umuziki wa gisirimu urabona iyi gakondo y'iminsi ni gakondo ikozwe ariko mu buryo muri classic gakondo iryoheye amatwi gakondo ishimisha abasirimu iryoheye ishimisha abantu b'abakire iyo wumvise igikobwa y'indirimbo wenda yamenyekanye ariko imenywa n'abasirimu cyane abanyakiro ntayo bazi yageze ku mudereva yakundanye na Maruno n'ibikindi bose umva ko ari indirimbo nziza cyane iryoshye
So Ruti Joel ari kumwe n'ibihame cyacu n'abara bahungu bamufasha kubyina. Hari ga performance bajya bakora. Babyina ukuntu ukubona ko ni ibintu biryoshye. So kuri Ruti Joel ni performance mwiza uzi kuririmba ariko wicwa nuko wenda iwacu na muzika festival ikorerwa mu byaro cyane ugasanga Ruti Joel arimo araririmbira abantu batazi indirimbo ze kandi mu byukuri Ruti Joel ni performance mwiza unakora neza ku buryo abantu benshi bakunda ibintu bijye. Oh nyuma ye ndavuga dai nanone YP YP young president urikubona na chance kudashapa kuri chance no muntu navuga ko afasha YP fresh ukagenda neza cyane yakoze performance nziza cyane ahantu hose YP akora performance nziza ariko ka mukosero kamwe gatoya ako simbizi nibarumuyaga bitecyanye mvura YP ejo turinjye amata yavuye kuri stage mu buryo butanshimishije yaratangiye kuturyosha ukuntu mbona avuye kuri stage mu buryo ntishimiye ariko mukuyivaho witwa Rakinze Imana Lukman kora kuri RB yaje rwose nge na Burenade cyiza ubona ko twashije abantu ajya kumeza na kituhagarara hasi ewan vibes banyinshi abantu b'inyamata bararyoherwa mbona ko batigeze bicuka n'irungu mu gihe Danilo no yaravuye ku rubyiniro kubera imvura Claude ufite akazi gakeza rwose bwiza Bwiza n'umukobwa navuga kuri uyu munsi ari we wambere mu gihugu cy'u Rwanda nta wabubeshye. Bwiza yakoze performance nziza cyane haba kubyina haba kuririmba Bwiza ya performance neza. Ababyinnyi noneho hari umubyinnyi ubyina ukuntu ureka ababyinnyi b'iminsi baduha ibintu bidahinduka bategereza kugira ngo abahanzi bakomeye ku isi ba Jason Derulo Chris Brown Diamond wasohoye indirimbo babona uko babyina babigane yazanye ababyinnyi beza bare kuri miriro ababyinnyi babyina neza ariko nawe ababyinnyi babwiza undi munsi muzikosore urabona ko ababyinnyi ari wambaye akantu imyenda yikwire yaje gutwika bwiza umusatsi kandi ura musatsi ufatwa twa kwakira inkuru mbi akuntu bazanye petrol ko akuntu petrol rici uyishyira mu kanwa ugacira ku muriri kaka nava ko ari innovation creativity bakoze nziza rwose ukabona ko ibintu biryoshye cyane. So bwiza ku de chapon cy'icya kabiri nakunze ukuntu bwiza yahaye agaciro yahaziye agaciro Jay Polly akaririmba indirimbo ye yakoranye na Dream Boys irimo Platini ndetse na TMC bwiza ndamaje cyo ndamaza ni kuba yaririmbye ni ukugera n'ubwo agaciro Platini nako Jay Polly arambwira ati ndukuma agaciro kandi Platini ugezwe Dream Boys ati hano mu karere ka Bugesera sa n'umuntu mugenzi wanjye nko kuririmba indirimbo yo kugera ngo muha agaciro mpe na agaciro Jay Polly. Chrisizi ni bisanzwe agezweho muri iyi minsi Kisizi ahantu hose yaririmba aririmba neza kandi abantu baramukunda reka nigiye kuri Bruce Melody agaragaje uprofessionalism bwiza cyane uvuga ngo habaye ikintu cy'umuyaga mwinshi ukomeye cyane umuyaga uba byatangiye uhirika buffet witwa Kisizi ari kuri stage Joachim the Major arabibona ko buffet zigiye kugwa aragenda afata buffet ayisubizayo yari giye kugwa ku muntu witwa Kisizi nima nakinza kaboko the major kayibona kare agasubiza buffet murongo wayo ibyo ngibyo biba hajime gukomeye cyane screen ibiri nyuma abahanzi n'indi screen ibirando yari rando ku ruhande ubwo no rw'iburyo ya zaka igice kimwe ikindi gice kirazima ikimera kubuyitwa bubera ibonye baragiye bamanura zira screen zo zirimere bya tari bose bamanura bihuta n'abaturage barabafasha n'abapolisi bamanura zira screen kugira ngo tagira bite bidateza impanuka murabizi RPF kugipfunsi intego yacu ni imwe wale mujyango wa RPF ni umuturage kuki kwisonga ntago twakwishimira ibintu bitaramo ngo ubuzima bw'abaturage bigenderemo niyo mpamvu igitaramo cyose gihagarikwa Bruce Melody basaba ko na Bubara bimusaba ko yatanga kapera ku de chapeau uyu ni umuhanzi w'abanyarwanda Bruce Melody ni umuhanzi w'abaturage ni umuhanzi w'abaturarwanda yaraje rimba kuri aka program ati mpere kuyishye ndirimba iki nkora iki abaturage baravuga ati anzika bamfura yaririmbye indirimbo kungora aririmba sowe noje natungo ndukunsowa turaje bayizi yaririmbye indirimbo like akapara marayizi nta beat birimo nikoza Bruce Melody agafata microphone akagenda na niki n'abaturage kigaragaza umuhanzi ufite professionalism muri we. So Bruce Melody akoze neza kuba utaranze kuririmba abaturage ba nyamata n'ubatengwe ukegeranye ukarimba mu gakeya kindi cimire lib rwose arantu mameze neza muri mu kazi polisi bameze neza kimwe n'abantu bashinzwe kwinjiza abantu bafite ubumuga benshi nibo bakoraga ku bantu batwinjizaga muri VIP
ubona ko ntago umuntu ufite ubumuga yahejwe muri showbiz nyarwanda mwarayibonye umuntu ufite ubumuga mbere na mbere nshimire abadepite n'abantu bose bari muri mu nshingano zo gufasha abantu bafite ubumuga mwarayibonye abantu batwinjizaga muri VIP n'abantu bagenderaga mu tugare bro ibaze ubona ko u Rwanda ari gifite umutekano umuntu wagenderaga mu kagare cyo mu kagare ufite ubumuga yahagarikaga abantu mana akavuga ati mwitonze mwigenda ntibamusuzugure ngo bamurengeho so ndashimira EAP yagaruye na bubu kuba barahaye agaciro abantu bafite ubumuga hano mu gihugu cy'u Rwanda bakaza mu bantu bashinzwe umutekano bakinjiza abantu kandi ko byagendaga neza kuda chapeau kuri EAP ndetse na bubu ngaye akarere ka Bugesera cyane Meya Richard hari ahantu cyane kivuga mwaduhaye ni kibi reka tujye Musanze baduhaye stade ubworoherane ubu subu stade ya Bugesera nziza kuruta stade ubworoherane kavuga kare nziza da iyo tukakora igitaramo ntago byari kwica ikintu tugiye 10 tukakoreye muri stade byagenze neza reba Nyagatare tekereza ko Bugesera Nyamata ahantu president atuye hegereye mu mujyi wa Kigali baduhaye ntabire iyi gitaramo cyabereye mu ntabire bro inkweto zacu warazo n'abantu benshi bagiyeyo twakoreye mu ntabire twavuye icyondo cyaturenje gicyondo imyenda yange ndayifotora mu yibone cyakigeze mu mavi so hariya navuga ko Richard yabaye nk'umuntu wasuzuye ipimo gato cyetse niba iyi EPR zo amafaranga kwishyura Richard nabwo Richard reka kumugoreka ko ndeka kumugaya wasanga EAP iramaye amafaranga make ariko cyacyo ndakigaye si byari byiza ko abantu tujye guhura mu ruhame muduhereze intabire noma kwiye kuduhereza ikibuga cyiza hari ya bubu uzikosore ntuyandi hano hose na muri rusange ntimuzaduha ikibuga kimeze nk'intabire muzaduha ikibuga cyiza kimeze neza umuntu yisagagura akabyinda kamera neza inkweto ye ntataye baye nka bote Mwe service jean nikeri ya mbere mu Rwanda yeyo mu karere ka Musanze na no par limited nzogunwa muri gahunda system de technique imera gutya je ni twa P Onika Suez nixi hambaga katero katavuga ari insoro sashimwe financial project pizi sombrero yo boy adade ka Mr. San Hanson boy Mr. Service Jean basumba boy kuri kamera ni Kizi photographer